Isomo ryo mu ibaruwa ya mbere mutagatifu Pawulo intumwa yandikiye Abanyakorinti. Naho navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika, ariko singira urukundo, naba ndi nk'icyuma kibomborana cyangwa inzogera irangira. Naho nagira ingabire y'ubuhanuzi, ngahishurirwa amayobera yose n'ubumenyi bwose, naho nagira ukwemera guhambaye, kumwe gushyigura imisozi, ariko ndafite urukundo ntacyo mba ndicyo. Naho nagabiza abakene ibyo ntunze byose, naho nahara umubiri wanjye ngo utwikwe, ariko nta rukundo mfite, ntacyo byaba bimariye. Urukundo rurihangana, rwitangira abandi, ntirugira ishyari. Urukundo ntirwirarira, ntirwikururiza, ntacyo rukora kidahwitse, ntirurondera akari akarwo, ntirurakara, ntirugira inzika, ntirwishimira akarengane, ahubwo ruhimbazwa n'ukuri. Urukundo rubabarira byose, rwemera byose, rwizera byose, rukihanganira byose. Urukundo ntiruteze gushira. Ubuhanuzi se buzashira, indimi se zizaceceka, ubumenyi se buzayoyoka. Koko ubumenyi bwacu buracagase, kimwe nuko ubuhanuzi bwacu bucagase. Igihe rero ibyuzuye bizahinguka, iby'igicagate bizazimira. Mu gihe nari umwana, navugaga ay'abana, ngatekereza nk'abana, nkazirikana nk'abana, ariko aho mbereye umugabo nikuyemo ibyarwana byose. Ubu ngubu turasa n'abarebera mu ndorerwamo ku buryo budafututse, ariko hari igihe tuzarebana imbona nkubone. Ubu ngubu ibyo nzi biracagase, ariko icyo gihe nzamera nk'uko nzwi. Kugeza ubu ukwemera, ukwizera n'urukundo uko ari bitatu birabangikanye, ariko icy'ingenzi muri ibyo byose ni urukundo. Iryo ni ijambo ry'Imana.